Ne miču. Bakunzi ba Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu munsi itorero ndamutsa rya RBA ryabateguriye igice cya kabiri cy'umukino witwa Uratera urw'abandi wototera urwawe. Wanditswe na Iragenere Ernest unonosorwa n'itorero ndamutsa. Duheruka na Minyona asanze se muri ndavugira kuri telefone akamubaza uwo wavuga nasa n'ubumvise. Byaba byaragenze biti. Ese Mutesi we watangiye kugira umusaruro muke mu ishuri n'ababyeyi be bahangayikishije na cyane ko kubona amafaranga yo kumwishyurira bigoye ibye bigezeye. Robin se wafatanyaga umwana na nyina mu ibanga ibye bigezeye. Dukurikira umukino. Nindu nyoreje amafaranga se cyangwa n'umuntu wibeshye? Ndabona namamagaye. Allo? Allo? Allo, bite sha? Ni byiza sha. Muri bande siko ntabamenye? Ni Mutesi mwana. Ese mama, none se kunyoreje amafaranga we? Nagira ngo mwaka fanta mwana, hari ikibazo? Yewe, sha n'ukuri urakoze. Sha, urebye nta kibazo we. Ni ugufasha ababyeyi imirimo ariko nsubiramo n'amasomo. Sha, ndumva imyiteguro yo gusubira ku ishuri aho igeze kure. Wowe se byifashe gute we? Sha, urebye nta kidasanzwe, ni uburyo ubundi nkiryamira. None se kudasubiramo amasomo kandi uzi ko watsinzwe igihembwe cyashize we, ubwo urumva utazasibira? Reka njye mba numva nta mpamvu zo kurusha ubwonko bwanjye ngo ndigwe. Kandi ngerega n'ubundi nzasoza mpita mbona akazi. Abandi bana sha, ababaje ibyacu. Cyane, mwe mujye mwirira n'urubyaro rwanyu ibyanjye byaciyemo. Ego wa, gusa natwe muzatwibuke da. Umura we kubera kuri inshuti yanjye, nzajya kohereza amafaranga cyangwa se ayo bose nawe azakuzanya tujye dukorana. Ariko mute, ibintu uba umbwira ubukomeje cyangwa uba wikinira? Umva nanara, naba nkubeshya se ngo nunguke iki? Ha, sha, ni ukuri bizaguhire. Vuga ngo byarambiriye ahubwo. Reka ye. Cyane rwose, ahubwo hari akantu ngira ngo ufashe we. Akahe se mute? Umva, ndashaka kwigira ku mazi na mama wanjye. Kandi nabeshye mu rugo ko nzaba naje gusura wowe, ubwo rero rwose ntuzamvemo. Umva nk'amakosa uba wankoresheje. Ariko se wirakarana na, ni ukumfasha gusa kandi ntabwo nzatindayo. Oya mute, ubwo se ugireho ikibazo namenya mbivuga gute ko? Kumbura nta kibazo nzagirana na, nzitwarika rwose, kandi niba nzakugurira bishimishije. Kandi nahora ndakwinginze, ntumpakanire, kuko ni wowe nshuti mu rugo bazi kandi bizera. Mute, sinkubujije gukora gahunda zawe, ariko nugireho ikibazo, nzakwigarika ndetse byose mbibwire iwanyu. Kumbura rega ntacyo nzaba. Ko nzaba ndi kumwe na Murinda se? Aha, ni akazi kawe uzagende. Gusa sinabura kukubwira ngo uzirinde. Cyangwa Murinda azagutera inda usigare uri mu mazi abira yigaramiye. Umwana nanjye sindi umwana nzirindana na. Kandi ntuzagira umuntu ubibwira, si byo? Ese Minyo, wavuye ku ishuri ryari? Ku nkubaza se ugahigi mu buransubije? Maze icyumweru mama. Wagize amanota meza se? Yego naratsinze. Ariko se kumvugisha utabishaka. Niko Minyo, ntabwo ari ukumbuye nyoko umwana wa? Ubu se ko naje ngo kumbuye narakubonye mama. Ariko nanjye si njye Minyo. Ni akazi kandi nimwe mba mvunikira abana banjye. None se akazi ntiwagakora ukanatwitaho mama? Ariko ngerageza uko nshoboye. Uragerageza nyine. Ariko numva umbwizi nari na rimwe. Ni se wakuntamitse Minyo? Data ararengana, nge ndavuga ibyo mbona. Ariko ubona ibiki?
He? Icyo ubona ni igiki? None se mama. He. Iyo ubona ugenda ukamara icyumweru wanaza ukagira ngo ntabwo twitayeho ibyo byitwa iki? Ariko saga suzuguru saga bifite. Niko minyo. Mu byo wiga bongiyemo na gasuzuguruma? He? None se haraho mbeshye siko bimeze mama. Minyo nta mwanya mfite wo kuvuga kuri ibyo bintu. Ese mbundi murumuna wawe ari he ko ariyo yayo? Baza nkubaza. Umva kibera ikigoryi. Ubururaho raturamye rutazaho murumuna wawe arwari. Si. Wose nk'umubyeyi urahaze. Umva ntuzongera kusubiza icyo kigoryiwe. Cyangwa niba umva umaze gukura. Ujye mu rwahanga hani wanjye di. Urabyumva neza? Mama iki ko? Genda. Si. Mama urankubise ariko nibikura ukuri kuri wowe. Kama nabwo. Genda wakicucu weto. Uzapfe nabi. Si. Barakanako. Urahe Mimi? Mama mbabarira mu mwanya ngusobanure. Rucangwa se gira vuba nyine. Mama ndabizi nakosheje ariko cinkoni zambu nyumva utarakaye. Ngaho mbwira mwana wa. Mama nyine twagiye gusenga anza wakoze ibimana bafite amavuta menshi baratubwiriza ashira amasaha menshi. Nuko. Kubera ko bwari bwije ni nyakwizana ndari babosha. Niba ugira ngo ndakubeshye dore nimero zo bahamagara babaze. Yo. Ihorere mwana wanjye. Kandi mama mumbabarire ko naraye ahantu hatari iwacu ntababwiye. Mimi, humura rwose nakubabariye. Ahubwo ujye ujyana n'uriya munyagasuzuguru ngo ni mukuru wawe. Mama mwihorere buri igihe cye kizagera nawe mukabera mubonekere maze ahinduke mushya. Kuno kuri da. Ni mpamvu akomeza kubyuka se. Cyane rwose. Cyakora urasekeje. Noneho byageze mu gicuku ndota bakunyibye. Nuko nshidukira hejuru. Asa uryamye numvira cyane. Nuko nyine umutima wanjye ubona gusubira mu gitereko. Jerry, ikiri ukundisha imbagupe. Cyokora karabo kanjye, iri joro ryari nka paradizo pe. Nibyo. Ni cyane rwose ku myaka yanjye mfite ubanza ari ryo rya mbere nishimyemo. Cyokora nanjye nishimye shire. Ahubwo se shire. Karabo. Ubu nta kuntu twakwiyongeza indi minsi ra. Oya shire, urwo nabeshye ko wanana nzamara iminsi itatu. Ntabwo urumva, ndengejeho iminsi batangira guhamagara. Ntakunde nyine. Ese shire, niba ugiye kukubaza, menya we ntiyamenye ibyanjye nawe. Ubura ntacyo yamenye. Ariko yaradufashe habura gato sha. Ese uko wamubwiye ngo iki? Nyine. Yambajije uwo twavuganaga ndamubeshye mubwira ko ari umukobwa nyine twiganaga kera ubahanze akaba yitwa Mutesi. Ako shari uri Nyarwenya ndagutinye njyewe ndi mubi cyane. Urakaze. None se shari karame icyo urumva icyo kintu nakoze atari ingenzi. Umva cyane rwose. Ngaho mbembarira. Uri rwose iki se mukunzi. Gusa wowe ntabwo ubyumva. Suko. Kamwe konyine. Akarinda akaguha nijoro. Oya, nijoro siko ari kera sheri. Keretse. Keretse nawe n'unterura. Ibyo se? Reka ahubwo mpite mbikora. Sheri, enterura gake sha utangusha. Ese wowe ubivuze. Mimi! Asiki, ese ni wowe Minyo? Wagabanyije urusaku rw'izo ndirimbo zawe ukareka nkiyigira. Ok, nabyumvise ngaho shinguka ku rugi rw'icyumba kandi ntiwongere kuza ukubita urugi nta mwenda nkurimo. Uranyumva neza? Ego, ese Mimi ubwo wabaye ute? Urabona nabaye neza. Cyakora ndumiwe. None se ni Mimi nzi cyangwa? Minya, njya kwigunda ko nanjye nsigaye nibye. Mimi, ntabwo nagenda.
ariko ubundi kutareka ninjira ahubwo igihe cyaye se nyine ariko minyo wanjire ukureba bita kureba ukareba hirya mana nyagasani we mimi izi nzoga zose naye matabi ukora icya ariko minyo wajureka kumbangamira wajureka kumbangamira ndavuze ngo mbwira Mbwira icyo ariko nicyo utabona nicyo utari kubona Mimi kuva ryari Mimi nzunywa inzoga nitabiko ahubwo nakira twenywera va muri aya menyo akira twenywera kandi mbese nyine tu cyangwa urashaka ko tubyina menyo ukunda zuko igenda gake cyangwa ukunda kihuta ariko nako ko ukunda nakamenya ariko mana reka nkwereka karirimbo nshyiramo Minyo ngangwe natwibyenere ngwino tubyenere Mimi ndekura vuba senye Ariko ngwino tuceke minyo ngwino tubyenere Mimi ndavuze ngo funga icyo kiradio vuba Izo nzoga zose sinongere kuzibona aho ngaho Agende uryame Arewe ahubwo reka nongere ninkwe Ariko ubundi amatari yanjye nashize Nako ngaye Mimi ibyo mvuga uranyumva cyangwa nze mbyikorere Ibeshesho nsagarira wamaze nguteze mama yongera kunyora cyangwa we bagira imisheje yaguhaye Mimi winyibutse ukuntu wabeshya mama wagira ngo ze bagire ku giti nka naramucabiranyije da kandi yaranyize biri ubundi nibyo bitonya mujye nawe uraho ngo nkwaye Ariko ubundi ndakwinginga mu biki reka nze mbyikorere Utanywera ku nzoga minyo utanywera ku nzoga witonde nazo waguze Nitonda nitonda iki reka mere kuri ibi bitatu Reka ninywere minyo ndekure ninywere ikinze cyo ushaka Urugendo se rwagenze rute mama minyo Eh ko rwari rurangiza ra Kagira inkuru rero umva nge n'umusore wanje twararyoheje koko ariko bada we chamedia umwanzara gafata ihaye ndumva byari bitangaza nkamwe byikana njya numva ko byarenze bitangaza ra twasohokeye mu hotel imesa tujya ku mazi yego rata ku maduka henze hose nakubwira nako sinabona naho mpera yewe nuko ye ndumva we na Robin rwose mwaracanye umucyo cyane ko nawo twasizera mbese ibintu byari uburyohe gusa ariko se madam uriya musore agutenda ibyari byishimo ntibyahinduka amarira reka nge ndi mukuru umwana nkuriya ntiyanterinda nyamara nushaka witonde ikibazo rero mfite bo ntabwo kizi ngaho mbivuga wasanze satelite umwe mu bakobwa bawe reka nanone Robin arakuze ntiyajya gutereta abana bato nk'abariye Ikindi kibazo mfite se nigiye ko we namurinda musa nkaho mwana atadukanye reka ntukambwira iriya nyana yimbwa ngo nimurinde aho ikibazo mfite ni inshinzi y'umukobwa iri hari igiye kuzagituma ntisanzura iwanjye uravuga mimise ashwida ngo ni imana y'i Rwanda rwose abayibereye mu masengesho ahubwo mukuru we uravuga minyone se no rwose ko mbona minyone yitonda sakubangamiye bintu yewe byari kera ubu asigaye agira agasuzuguro ntazi yagakura Ibyo nese ko ntayimuzi ho menyone koko byaje biti. Aha, ntumva se. Aherutse kumbwiza nane nari mwe ndamudiho. Ye? Umukobwa we nk'umuramukubita? Naramudishye da. None kuvugo ntarongera kumvugisha. Eba nzamusaba imbabazi. Niba nzamwihora bigaciye byagaciye ntumva se. Yewe. Nge ndumva igiko yari uko wamusaba imbabazi. Reka nanone umwana nabyaye sinamusaba imbabazi. Nose ubwo uzabireka biherere he nyabo? Uraneye. Ikimbabaje ni Robin. Umva kandi ubwo se wabije mate. None se ubwo urumva tuzongera kubona uburyo twisanzura mama menyo aho bigeze nawe urakabije ubusigaye rutisha abana bawe iranya na imbwa y'umuhungu y'umwinjira nanjye ngo mwinjire umusambanye wa gatsi media rikiraho garukiraho rwose urabyumva ndahagarukiye yewe ndabona nampamagaye reka nkuvi ruhande udatora n'amasimu aha doraho nibereye hashi genda ishari gusa pu allo wiriwe neza Robeni wanjye Yi niriwe neza. Bumeze ute se? Nimugoroba. Ndaba mari rwose. Mana we. Shananye ndabikumbuye cyane. Sabwo turaza kuvugana tunoza umugambi. Bizu. Baisha.
Nyagera za mikozo maze guca ntangere nterekari. Ewe. Akirinda bona nyirangisha. Ariko uziko ha buri minsi mike ngo bamutese basubire ku ishuri kari. Ewe, byo nanye ndabyibuka. Ahubwo nakomeje kubunza imiti maya tuzakura amafaranga y'ishuri. Cyanyobeye. Aha, none se ubu tuzongera tugurisha imyaka yose dusigarira uko koko kari. Ibyo amafaranga yivamo yagwiza minerivari. Ni ikibazo. Ni kibazo gusa se. Ariko se kari ko kuvuga ari ugutaruka. Wabajije Mutesa makuru ya mucuti we yari yagiye gusura uko bameze. Ariko ibyo sinigeze mbibonera umwanya numva ko arabimubajije. Nyamara njye sinzi impamvu nkomeza kumva ko Mutesa atari we yari yagiye. Ariko urumwemera gato ko kumukama. Gute se? Ubwo wese wivugishije wa mwana yari yagiye gusura akakubwira ko ariho yarari. Uriya mwana numvise avugana igihunga nkaho ambeshya. Rekeraho mukamana nawe ikomeza kwatiraho umwana wangi ibyo bintu bibi uhurungira bidafite ipfu na ruguru. Ariko uwo mwana ni uwaba wenyine kari. Ndakuzi ugiye gushega umunsi wose. Ariko ubundi turapfiki. Dore tugize imana ngo uriya araje. Reka nze mbimwibarize. Mbabarire ntunishereze umwana umutwe. Nari mbazaniye aka gafuni muteze ntabire mbonye mwari mwagasize. Urakoze cyane rata mwana wa. Ese mama ko mbona uteshimye. Ya nta kibazo mute. Ahubwo se mute. Kutatubwiye ibyo uruzinduko rwawe. Uruzinduko ruhesema. Ntabivuga. Ubu si uyu mwanya wibagiye aho wari wagiye ma. Ndibutse mama, rwagenze neza rwose. None se cyagiye muhamagara mu cuti wawe. Wari wagiye he mute? Cyagihe se? Cyagihe? Cyagihe nari ngiye hanze. Kandi mugenzi wawe yarambwiye ko usinziriye. Ndabyibutse koko mama, nari ndyamye. Ariko se ibyo bibazo byose ni iby'iki mama? Nakwihorera rata. Ubu nisara kubaza ibiki? Ahubwo reka ngende nari nsize nshyizeho ibishyimbo nasanga amazi yakamyemo. Ushibigendera. Agira menshi. Tito wahageze kare. Uraho muri. Komera komera. Komera cyane. Amakuru amakurura. Yego amakuru ni meza. Niko yi. Uzikora nari ntangiye gutekereza kutakije muri. Yego muri iyi minsi mfite akazi kenshi. Ku buryo na nijoro rwose ndakora ngo ndebe yuko kagabanuka. Ni wakoza na agacupa rero wica akanyota. Ibyo ni wakazane ngasomeza. Kuko kandi ndumva mfite umwuma mu muhogo. Yewe usarivasha yewe wenyine. Nzanira cyabyerisha aho ngaho gishyushye mponera umuheto sha n'inshingwa gasi cyakaze. Hanyuma se meze ute se sha? Yewe usibye akazi mbona kambanye ishyano. Naho ubundi meze neza rwose pe cyane. Ariko sha ndabona waratamuye inzoba ari inzobe. Ahubwo se kumbonye maze kwirabura ra. Reka. Ishirosha. Pfundu. Nuko rate gikore. Nuko rinda. Nawundi. Naje narabaye muzungu neza neza neza. Ni wumva se chakaraga. Urugero se ubundi rwagenze rute? Ko rwagenze neza ra? Kagira inkuru. Ahubwo ku buzima bwacu. Ku buzima bwacu rwose. Rwagenze neza rwose. Yeri nayo soko ryoha koko. Nyine nagiye ku mazi. Nge n'umwana mwiza wanjye maze turyoherwa n'ibihe koko. Wumva se? Kuva kera se ubundi wigiraga ibiki wagenda nipfusha ubusa gusa. Nanjye nicujije impamvu nakomeje kwihambira kuri ruriya rukecuru ngo ni Monica ca. Ariko rero muri nizera ko amenya ubwenge ukikingira. Ye. Ka ugize kuri Tito. Nakubeshye Tito. Ubwo bwonko bwibutsa ntabwo nagize. Shwe. Aha muri. Kura musute yuri ya mwana da byakubyarira amazi nk'ibisusa. Reka. Wowe ntabwo babinteye. Aya nayo yevugisha sha. Kuko nibuze ikintu leta y'u Rwanda yahagurukiye ninda ziterwa abana babangavu. Reka njyewe sinagera aho ngaho. Reka twizere ko nta cyabaye da.
Na wone mama zahindura imirishyo vuba. Irekarega njewe mfite igisubizo. Igisubizo? Njewe buriya rero hari icyo utazi. Njewe buriya hari umuganga w'inshuti yanjye tuziranye. Inda areba ko wayireba ko ikavamo. Menza cyane. Ariko muri rwose ibyo uvuga ntabyo uzi. Uzi ko hari n'igihe nyamukobwa yakwanga kuyikuramo ariko. Reka reka. Mutesi wageze uko bugorye yabukura he. Yawe. Ntukabare kuko ntabwo bikubera feza ryanjye. Keretse niho ngira ukambwira ko nkunda. Ibyo gusa. Cyasha ndagukunda n'umutima wanjye wose. Mwana. Yo, ngaho mfungurira ikanzu ndumva n'icyokere kinyishe. Ibyo nabyo. Keretse icyo ndashaka. Ariko rero nawe urafasha gufungura ishati yanjye. Sinze. Nta kibazo. Ngaho reka dusoreze rimwe. Yewe. Ndaho ariko rero ndagushimira ukuntu wambere umwana mwiza cyagiye ubwo duheruka Dubai. Ye nibyo. Cyane rwose. Nanjye nukuri narishimye ku buryo utabyumva kujyana n'umusore mwiza nkawe tukajya ku mazi tukararana muri hoteli n'ibindi byinshi. Rero niba warishimye ngira umpaka bizo. Yewe. Ese minyo burya waruraha. Nari mpari nyine mwari kumbona se. Ngaho se jya kuryama gira vuba. Cyano gusa. Muragira ngo mbaho umwanya se. Ese Robin ubaye iki kutavuga? Ntacyo da. Ibicuruzwa mwavuye kurangura Dubai se biri kunguka mama. Ibyo se birakureba mko? Birakureba. Hajya ntago bindeba. Ntago bikureba rwose. Impamvu nari mbibajije nuko aho mperukira yitwe mukorera da. Ariko ubwo bitandeba reka ninumire. Ariko seminyo wagabanyije kunturira mwana wa. Ngungukurira mama. Ariko ubundi bipapa arabizi. Subiza mama. Papa zikusiga uryamana n'imbwa y'umushoferi. Minyo, reka twumvikane. Unsabe icyo ushaka cyose. Ariko ubibonye hamwe nibyo wumvise bibanga ryanjye nawe. Sibyo. Mbere na mbere Robin do. Urareba icyerekezo ntunze muri urutoki rwanjye. Bari hujya nkubone mu bitugu. Ariko se minyo. Mama, cece kubu nta jambo ufite. Sigo tagiye miguzi wa hene to torimbese sigaho ikihene ikunda kona ewa karise ijyana ariko nuko aba ya amafaranga y'ishuri rya Mutesi naho ubundi musheru yange nari nararahiye kutazavaha ewe none se kunaka kindi kintu sigaranye hano mu nzu cyo kugurisha ngo twishyure urumva cyagenda bitse karise hose kwa hene we ihene rona karise ndabizi ko nta kindi kintu dufite ariko musheru n'ukuntu yabyaraga batatu sinzi ko tuzongera kubona indi hene nkipe. Kubizi se ko nizikomoka zose twagiye tuzigurisha. Ubwo tuzashaka indi tugura nyine ku ruhande ariko umwana wacu yige neza. Ahubwo nyine kari. Bibuka nusanga n'imbuto y'ibishyimbo igura amacyugureho nk'ingemere ebyiri. Yege bukaba ariko nawe urantsetsa. Nawe ishura n'abataragwira guragura imbuto. Yege nawe uri gitanga. None se urumva tureka guhinga hanyuma tukazatungwa n'iki? Reka tubanze twuzuza amafaranga y'ishuri ya Mutesi. Ibindi bizaza nyuma. Ngo surumva tutazarara ihinga koko kari. None suragira ngo bigende bite? Cyangwa kari. Tube twishyuye igice hanyuma kandi tuzabe tuyatanganya. Ariko mukama. Uzi ko ibyo ari byo koko? Hamagara Mutesi ahubwo ze tubimubwire. Mute. Mutesi. Karame mama. Enda hano ye. Nguki mama. Enda hano yewe. Kuruko ziyene nanjye ndayireba rwose nashe mama.
Niko mute Karam kubona nta mafaranga dufite uwaba yishyuye igice ndi tugakomeza gushakisha hari ikibazo nta kibazo ariko bisaba ko umwana ajyana n'umubyeyi akavugana n'ikigo gihazishyurira apu nibyo njye mbese biroroshye ubure uzajyana na nyoko ajye kubabwira ko tuzishyura mu ntangiriro z'uku kwezi ngo njyana na mama koko papa ujyana na nyoko nyine hari ikibazo se mute none se papa wazaje akaba ari uwo tujyana umva mbese kubera iki se mute Erega mama basa nabi ye afite imyate kandi abanyeshuri twigana bazi ko ndi umwana w'umubakire cyakaho ngaho nani soni cye uravuge ariko nyamara ryo mutese avuga nibyo ariko nawe ugura mushyigikiye koko kari none tarabeshya amaze nurwaye imyate uragira ngo uzajye kumusebya abana bagenzi bajye bavuga ngo dore umukobwa wa mugurwa imyakora mva mute kuba mfite iyi myate si uko ntigeze akarenge keza nk'ako kawe muko kandi burya ngo nako iminsi itereyo ni karemera gusa usenge imana ntuzabe nka y'amazi birangira asubiye iwabo wambeho muko umwana wanjye ntukamutege iminsi umbabarira muri uragiye se none uragira ngo nkorekeze yego baba ese no mu gitondo uramu kuvuga nabira ngweke ndagusabye nturamucyo ntera umwako aha nese kugiye ukabona igihe cy'abana cyo gusubira ku ishuri kigeze amafaranga yabo ishuri hamwe nayo ibikoresho byabo bizava hehe wowe se ntabwo ukora ariko se kuva ryari uhunga inshingano z'urugo ariko wagira ngo urwo rugo n'izo nshingano ntabwo bikureba se ariko narumiwe koko ubu tugeze ku rwego rwo gusiganira abana twabyaye atari wowe wowe suri miseke igoroye nibe nanjye sinigize ikirara arewe umutagatifu rwose kanigire ku kazi nkwihorere dore fata aya ngaya hanyuma uze ko ngaho ubaye iki se kandi cyakure yanjye muri buke ayo mavuta wisize ari kunukira ko si umwira tusigaranye kuva ryari se aya mavuta yajya kunukira kandi nawe warajya kuyisiga ndakubwiye ngo cyakure yanjye ariko kuki cyangwa sha cyangwa se cyangwa iki twumvikane mone nizere ko ibyo nkeka atari byo ariko se ibyo ukeka ibyo ukeka ni ibiki reka nigendere ariko n'ubundi ngo agatinze kazaza n'amenyo ya ruguru genda w'intege iminsi w'intege iminsi Shazari nziza cyane Robe ariko nuko utazi byari bimbaye utambwira ko mama wawe yazibonye kuzibona ko ntazi yabonye ariko wabuze gato yaramfashije kandi narakubwiye ariko Robe nakubwiye ngo ntukambwire nabi nari nibagiwe sana ratashye nyine nsanga mama na minyone bicaye muri salo ngaho mva ubwo se urumva atarabifumbuye nge se ndi umwana byagenze gute se shani nk'imana nagize nageze mu rugo nsanga myoye na mama bari gutongana maze ndabanzanyira muri dushe abari unsiga bya bindi byo bari wanguriye maze mpindura na ya myenda mbona kwinjira none se ubwo mama wawe ntiyakubajije aho waraye yarabimbajije hanyuma mva nahise nicisha bugufi nigira umwana mwiza mubwiye ukuntu nagiye mu masengesho abakozi b'imana bafite amavuta bagatinda gusoza maze nkarara iwabo washami n'ibindi byinshi biterekeye mbona arabyemeye ariko sugo nk'ibyo bintu bitekereje ute koko bibi umva nanjye sinzi uko byaje pe ariko nawe iyo ubuhari wari kumirwa nararize waranarize se cyane umva ndakubwira ngo filime nakiniye aho nanjye ubu ntabwo niyumvisha ko ari njye pe koraha ndakwemeye rwose nese ubundi Robert tuzasubira kubyina ryari urabikumbuye umva yesu ati wabimenye oke tupange muri wikendi ubundi tuzajyana hari ikibazo se ntiwumva ubu noneho ndanisanzuye kubera ko minyoni yasubiye ku ishuri kandi mama aza atinze papa we nta nubwo aheruka nizere ko tuzongera tukararana ariko nta kibazo nese ubundi ko wamaze kungira nk'umugore wawe urarwaye ntabwo ndwaye ahubwo kariya kawunga kari kunukira iki nkeje bite se ukunzi ko agakundaga
Nanjye sinzi ariko ubanza ruko ntagaherukaga. None si ibyo bikagutera kuruka we? Ego nyamara urarwaye nuko ukomeza kubyirengagiza. Nawe se watangiye uvuga ko amavuta yanana kunukira kandi mbere warayisigaga, none ubutumwa ukakawungura kunukira? Njye ndumva wajya kwa muganga. Minyo, wagiye kumugura amata kuri kantine? Oya, amata ntayo nshaka. Wiki? Ugashakira shishara ndumva ariyo nshaka. Ntacyo reka njye kubimuzanira. Ngaho nawe ushaka uko umusindagiza umujyane muri dore. None se mute mbwiza ukuri, ntabwo utwite? Njyewe njye reka reka dashwe. Mute, cya gihe usohokana na Murinda mwarikingiye? Sha wapi? Mana we, none se yaba yaraguteye inda wabigenza ute mute? Oya, nana, nange sinzi rwose. Ariko reka nizere ko ntatwite kuko nsanze ntwite mu rugo banyica we. None se uruka kujya mu mihango ryari we? Nana, nakubeshya hashize igihe. Bikira Mariya mwamikazi w'ikibeho, none se urateganya iki? Nana, ibyo bibazo byose uri kumbaza nta gisubizo cyabyo mfite. Reka nkugire inama rero. Ndakumva. Saba uruhushya ujye kwa muganga kwipimisha. Hanyuma se? Umenye uko uhagaze nyine. Nusanga udatwite wivuze kuko urarwaye. Nusanga kandi unatwite. Ngende gute se? Utaho ujye kwitabwaho nk'umugore utwite. Oya we, oya, oya we, oya nana, oya. Oya ntabwo naba ntwite, Imana ntiyabyemera kuko mu rugo banyica we. Umva nkubwire mute, ibyo wari kubitekerezaho mbere. Ubu amazi yamaze kurenga inkombe, urumva? Alo. Bonye. Ndakumva. Namahora ko nsanzwe bagari nzo nyiti kandi mu mwanya muto we. Wahora niki ko nagushatse nka kubura sha? Wari wagiye heze? Reka nawe nuko nari nagiye muri duje nka isiga ku meza. Yewe, nawe ntiwatabara umuntu rwose. Ego. Unagira ngo nde ndera telefone muri duje mu. Aho kuri kundinza we, ngira cyatu nkamagara nkutabaza. Niko yo, ndamahoro. Sha, nta mahoro ntayo. Nagira ngo nkubwire iryo nagushije muri iyi minsi. Katiri mururengo habaye iki? Tuza nkubwire ariko nibirebire pe. Ariko reka mbaze nkebuke hose niba nta wunyumva. Ni wamenya wajya kumva kumva bintanze yo da. Nguteza amatwi n'ukuri. Ubuse ndahera hera. Bishikanze ku buryo kubona aho uhera bigoye. Sha ni byinshi pe. Ariko reka mpere ku byanjye. Ngira dore wanteye amatsiko cyane. Mbese ko numva ushyushye nk'ari inkuru nziza. Ariko se kutambwira ahubwo ugakomeza guca hirya no hino. Medi, ndatwite. Ahi! Ariko mbona, uziko hari wanteye ubwo? Hanya ngo niko bavuga? Umva uyu nawe, ubwo se wishimiye iki? Ariko mbona, yumva babonye amaso apfuye. Ubwo se wagira ngo ndere kandi umbwiye inkuru nziza nk'iyi? Umwana ni umugisha mbona. Yishimiye rwose. Ahubwo nawe nakabyishimiye kuko nanjye numva guko byagenda kose nzongera nkabyara undi bakaba batatu. Mwana ufite ikibazo kirini? Ikibazo nuko umwana atari uwa Murinda ahubwo umwana ni uwa Robin. Eh koko mama, ibyo ndumva ari ikibazo. Ariko rero mama Mimi. Ugira ikibazo. Njye numva se ko hari abagore babyara n'abana batari abagabo babo kandi babana. Kandi na ba nyirurugo ntibaragutse. Nawe rero kutazazara. Iyaba nanjye ari uko byari bimeze sinari kuba mbunza imitima kakanya. None se wowe bimeze? Njye na Murinda duheruka gukora inshingano z'abashakanye mu mezi atanu ashize, niba atari atandatu ahubwo. Ikibazo gikomeye rero ni uko ejo bundi yagiye kumpa amafaranga y'ibikoresho by'abana, amavuta y'akantukira nkaruka ndeba imbere ye gutya neza neza hafi no kumuruka mu maso. Umva sha, uri rugubaza? Wavuze ko yambwiye ngo nsenge ibyo abona akeka biba atari byo. Ye baba we, ndumva amazi yararenze inkombe mana wama. Bivugwa se sha, kutavuga se ko Minyo nubwe n'amaso yabiri yabonye. Yabonye iki mwana wama, yabonye? Yabonye nyina Robin dusomana hafi yo gukora amabisha. Kandi ubwo ibyo yumvise nibyo byinshi kuko yari yatwikinze hafi aho yumviriza sha. Umukobwa wanjye nibyariye anyumva ngirana ibihe byiza n'umugabo utari se mu nzu ya se kandi nawe ukiriho. Ndumva we koko mama Minyo, naho ugeze? Naho ngeze sha.
Ihangane mute, ihangane. Ese unacumiye iki koko mana? Ngayihangane umbwire mute, kwa muganga bakubwiye ngo iki? None se gukomeje kurira. Kwa muganga basanze mwita sha. Mana we, ihangane sha, ihangane n'ukuri. Ukomeza kurira kandi utwite nyine. Ese mbaye wande kukunana. Humura sha nubwo bigoye ariko uzabicamo neza humura. Undi yose icyo gukora cyanyu urusha we. None se mu moyo wawe mubwiye we. Wapisha. Maze kumbwira ko ntwite numvise imbanya akadomo n'ibyo byose byo guhamagara sinari kubyibuka. Njyewe rero ndumva wamuhamagara wasanga hari icyo yagufasha. Ufasha. Wewe ubwo ko ngiye gusibira. Wese wikomeza kurira. None se mute. Kuzikwanya ari mu ntaro kabutakiye gutaha. Kandi na none sinzi ko wabasha gukurikiranwa n'abaganga nk'umugore utwite. Kandi uniga. Rero nge no bavuta ukabanza ukabyara. Hanyuma umwana yakuruka abona kugaruka mu ishuri. Shaiha. Urabari. Yanyica we. Wewe uzi ko nari nabashatse nkabagira. Mute, umeze ute kuri kurira? Ntacyo. Meze neza minyo. Mbese kwa muganga basanze urwaye iki? Sha, basanze ndwaye inzoka yo mu nda bita igisyo. Kwiki? Kwigiki? Nanjye nuko wambwiye ntabwo nigeze mbaza iby'iyo nzoka neza. None se icyo kinyagwa cy'igisyo nicyo gituma uhurwa ibintu byose ugashaka imyembe idahiye we? Yego sha. None se mute, iyo nzoka nimwe numbisha iterwa na bya biryo byo hanze byitwa mumu. Ese we, murimo kuvuga ibiki? Ngaho ngo inzoka yitwa igisyo, ngaho ngo ibiryo byitwa mumu, aya mazina njye ndumva ari ubwa mbere nyumvise. Iyo nzoka se nayo ziminyo. Sha ntakubeshye n'ubwa mbere nyumvise. Iyo nzoka yirwara amezi icyenda ubundi gakira. Uyu mwanya uvuye kuri banki kwishyura kari? Cyane rwose. Ubwo nabwo nuko nahuye na gakwandi hariya ruguru. Akabanza kuzonya ku gacupa yari afite naho ubundi rwose mbanageze aha kare. Eka wagira ngo ntabwo ugezeho pe. Urashweyo rwose. Ndayishyuye rero ubwo ntamwe ndadusigaye imikigo. Yewe, cyakora nawe ni ibintu witaho. Amvara, Mutesi ngomba kumwigisha mpaka. Cyakora njye mba numva natanga ibyo dufite byose ariko Mutesi akiga neza. Cyane. Mva mukama. Ugende urabyiyemeje. Wenda tujye turya ibiryo bitarimo n'umunyu. Ariko umwana wanjye yige neza. Maze natwe mu minsi iri imbere mu rugo rwacu hajye hataha minisitiri. Yego wa, cyane rwose. Maze ubundi mukabona nanjye nicara ngeretse ukuguru kukundi. Njye nabyaye minisitiri sha. Maze nanjye mu bandi babyeyi aho twicaye bakama ijambo nk'umuntu wabyaye minisitiri. Kutavuga mu bukwe se. Abantu bose batugaragiye nk'ababyeyi b'umuyobozi ukazi. Kari, buriya rero nubwo njye nshishamo ngakangara Mutesi. Ariko nanjye umwana wacu ndamukunda pe. Cyane. Erega ndetse niko kana konyine tugira. Kari. Ndakumva mukaba. Ubundi mbere nari mfite ya myumvire ya kera yo kumva ko umwana w'umukobwa atajya mu ishuri. Ariko aho mboneye wa mukobwa wo kwa Bizimungu abatwaye mu modoka. Bagenda bavimvira. Bavimviramo nyine. Ibitekerezo byahise bihinduka. Reka ubundi iriya ni imyumvire yari ipfuye amaso rwose. Reka ko bimbwira. Reka yari imyumvire iciriritse cyane. Bikabije. Kandi wasanga dusi buri hari abantu bakigira imyumvire nk'iriya. Ubwo se baba babahera. Nanjye binyubire. Gusa niba banahari. Sinatinya kuvuga ko basigaye inyuma nk'ikoti. Basigaye inyuma se ahubwo bivugwa. Ese burya waje kwicara aha we? Numvaga ntari kumva ibyo mwarimu yigisha kubera ibitotsi ndavuganire kanze kwicara. None se urapanga iki we? Kikize. None se imihango warayibonye? Wapisha. None se wowe na Robin murapanga iki nyine? Narabimubwiye arambwira ngo ni ugushaka uko tuyikuramo. Yesu we. None se ubwo nta ngaruka uzagiriramo? None se ubwo urumva nabyara umwana agana gutya ngo abanyibaye umusitari koko?
kandi koko we inzozi zacu zaba zirangiye nuko rero ngomba kuyikuramo byanga byakunda none se wabonye umuganga uzagufasha ku buryo nta kibazo uzagira Ruben yambwiye ko ari umuganga ziba mu cyaro zikuzivana mana we none wazabigwamo koko mimi ndabizi ntacyo nzaba mwana ntacyo shangiye ndumva mfite ubwoba pe none se ubwo muzagenda ryari Ruben yambwiye ko tuzagenda kwa gatandatu turare hanyuma tuzagaruke ku cyumweru shano kuri mana izakurinde ahubwo se we ntasigara ufite ko numva nyishaka none se we ntuzi ko umugore utwita atemerewe kunywa inzoga n'itabi shamereza n'inkwero ve murayo sha iyo nari mfite maze kuyinywa ariko mfite igicere reka njye hanze y'ikigo nkuzanira iyawe ahubwo ihute sha ndumva meze nabi reka njye kureba igicere mu ishuri niho kiri ahubwo we mbere yo kugenda hari icyo nshaka kugusaba nta kibazo mbwira ndashaka ko mbere yuko ngenda uzanze ukamfotorana na Ruben ku buryo ngize ikibazo ari wazatanga uhamya kuko Ruben si mwizeye ibyo nabyo nzabikora rwose Alo? Alo? Umezu kabi? Ndaho. Era kabi, jemu jana murata wuka wachira njena kutekereze. Nibyo se sheri? Chane sha. None kuva wa munsi twasohokana nta joro ryashira na kurosha nukuri ndishimye murinda wanjye ariko se sheri ubu twishimye ufite ikihe kibazo amafaranga yashize nkoherere zombi ntabwo ari ikibazo cy'amafaranga mfite muri Yoga chara chara Yoga chara jis Akrimi jisamo Mwiza wanje Karame Mwira ninde wakuvuze Muri urashaka kumenya ikintu cyambabaje Cyane rwose mwiza wanje Muri ubu musaruro w'ibyo twakoze ugiye kugaragara Kusaro, kwa koze mjenshi si, ndame njufuga hiviti koko. Ubu tufuga nanda tukwite. Tufuga se kutabyo mvise neza, rekambi kugire ni huta. Nda tukwite, uwabyo mvise noneho. Kata? Rwose ndumva wikini muri ibi nkubwira nabibwiwe na muganga wifitiye uruhushya none urateganya iki nuko umbajije muri uko wambaze kose umenye ko ibi bireba njye nawe Kipinyere kama kiro wade bagazo. Nda kumfa. Yunda, nukuyi kuwa. Ngo. Wich. Mwini sawe sume chikamote. Nyi sawe wifashi. Nukumgiya koko mure. Nukumgiya nyine kandi kukomeji. Nari nchisa. Reka yiwe humura nuko nta matara nkayo mu mujya hari ariko nta birenze nge ndumva nifitiye ubwoba reka humura yiwe niko nkubwiye ahubwo ngwino dukomange rube ngiye kwisubirira ariko uba wigira ibikimimi ahubwo reka nkomange ni ibiki yemwe ba ko mugenda bwije yewe mukecu duturutse kure none murashaka icumbi oya mubyeyi ahubwo rwose nakantu twaje tuje ngo mudufashe ni karibu nakoze mubyeyi uyu mwana w'umukobwa se nuwawe ko nduze umuruta oya uyu ni umwana wa mushiki wanjye mu bireye nyirarume none murashaka ngo mbafashe iki yewe yewe harakantu nakumurimo ese mbyita umurimo ra
nako nubufasha umva yewe mwa ntabwo njya nkunda abantu baza batazi icyo bashaka mutahe niryamire muzagaruke mwamenye icyo mushaka yewe kose mumbabarire babyeye deka ndase ku ntego kare kose se yewe urebye aka kana ka mushiki wanjye kagise gutya karakubagana bagaterinda none rero twari tuje rwose kubiyambaza ngo mudufashe tuyikuremo indigejeje mu meza ngahesha ntabwo mbizi umva mbese uko bwabaye ntabwo mbizi ko wamenye kuyitwara se none musore mwitwaje amafaranga ngaye rwose twari twazanye ibihumbi 20 ayo ni make cyane ongeraho irindi 10 kuko ari menshi se mubyeyi okay niba ntaye mufite nyine nimugende hazaza abandi yewe rwose mubyeyi nta kibazo ngaho mudukorere mudukorere rwose ngaho sha kuramo imyenda ujye kuri ruriya rutara kandi nizere kuje wamaramaje nta bintu by'umutetuzanye hano shoho ariko akaga kabaho koko muse ubonye ngo iriya nshinzi y'umukobwa ngo ndayibwira ikanshingana ijosi se mwukabyira ngo uravuga ndese kandi ndeka tito ndeka rwose ubu byanyobeye ubwo zuransubije muri umushenzi sha mubwire ngo tuyikurema byanjye ariko se ubu noneho ndamenye warwaye ibiki muri ntacyo narwaye ndi muzima tito ariko mwihorere murinda nzamwigarama nzamwigaranzura nyoberwe asoni muri rekiraho niba udashaka kumbwira ibyawe ndeka nigendere ariko sindakubwira iki tito ko ari umukobwa uri hariya namwingenze ngo akureme inda nagute akaba yaritsitse ngaho da ninde watenda se kandi dore nicyagishwa mwinyo ngo ni mutese narabikubwiye muri narabikubwiye kubwira nti murinda wakwibusa agakingirizo wica amatwi none rebe bigiye kukubaho gihoreresha iyo mbimenya ari ijambo nuko iza nyuma emera rero wirengera ingaruka nyine fata itora nakuzanye nk'inshuti ngo ngire inama y'icyo nakora numva ibyo mbereyemo ubu sinama nakugire mbere y'uza kuzikurikiza uburi muri ayo ariko nanone burya amakosa y'umugabo nibwo buryo bwe okay sawa noneho ibyo uri kwivugisha nzaba numva ko uzabivugira imbere y'urukiko akose tito ko numva nawe uri kumfatanya n'ibibazo nifiteho kungira inama koko nge narakubwiye uranga ubu ikigezweho rero ni uguhangana n'ingaruka nge ntago nafungwa ariko ntibibaho kubera se iki kubera se kuri hejuru y'amategeko mfara nzatanga ruswa ikirego kiburizwemo ariko uzi ko usa n'utaba mu gihugu ubu leta y'u Rwanda n'abanyarwanda twese duhangayikishijwe n'inda ziterwa abana b'abangavu none se ushatse kumbwira ko nafungwa ahubwo nge ndi we natangira gusezera ku nshuti kuko iminsi usigaje ngo ujye muri gereza irabaza ngo None se we birangiye bakwirukanye mute kutambwira ariko marune kugomeye iki reka turebe icyo gipapuro Mabyeyi dufatanyije kurera tumaze kubona ko umwana wanyu Mutesi akomeje gukosa na nyuma yo kugirwa inama kenshi bikanga bikaba iby'ubusa ahubwo agakomeza gusubiramo amakosa ariyo gutunga telefone mu buryo butemewe kuryama amasaha y'ikirenga gusuzugura kwanga kwiga n'ibindi duhisemo kumubohereza ngo mugumane nawe uzi ko bya bintu biri seriye we njye numvaga ariyo akinamico ya uhoro nkinira none ubigenze nte koko nana tangira ubanze ubyare hanyuma kwiga bizaba bizanye ariko kumbwira nkaho byishimiye nana ndarengana none se ninjye waguteye inda si wowe ariko wakampumurije mute ariko njye narakubwiye wanga kunyuma buri mukuru uzi icyo gukora da none se ko ntawasubiza ibihe nyuma ubwo nyine nuko usanga ababyeyi ishuri rirakunaniye
Ariko uyu gutyo nawe nana. None se mvuge gute? Mvuge ko utanye icyo wakoreye Yesu. Yego shanye na kumubyimba. Oya mute. Nge mvuga ibiro kandi nkavugisha ukuri. Wigize kabwira none iki nicyo giye ngo byishyure nyine. Ubundi kwibaza imodoka y'ikigo iparitse mu mbuga mu rugo nkuramo ibikoresho byanjye. Numva biranyobeye. Eh. None se mu mwawe yakubwiye ngo iki? Yambwiye ngo tuye kurema sha. He? Mana nyagasani. Ariko uzi ko kiriya kigabo kitagira umutima we. Yoresha ninjye ubizi. Ariko urabizi mute. Iki nicyo giye ngo muri natangire yishyura ibyagukoreye. Nana. Iki se? Nanjye numva nabwira minyoni byose yankoreye. None. Ndetse nkajya no kumurega mu nzego z'ubuyobozi ariko. He? Ariko iki mute? Ariko murinda ndamukunda. He? Umva mbese uko kabaye. Ariko mute, ubwo muri uwo mutwe n'akantu kaburamo ubundi. Shawe mburu cyo nana. Ngiyewe rero reka nkubwize ukuri ngiyewe nana umukobwa w'umwere. Murinda ibyagukoreye bigiye kumenyekana mpereye ku mukobwa we. Amenye ko afite se w'inyamaswa. Bana none nana. Iki se? Mute, ibi mubwira ndakomeje kandi nta nama yawe nkeneye. Uri kumva? Nana ukagira Imana we ndakwinginze. Unyinginge ibi cyariko. Kwinginze rwose. Mute ceceka. Ceceka ngo senyi. Ceceka kuko ibyo murinda yagukoreye adahanwe. Yazashyikirwa akabikora n'abandi. Nta soni. Mimi! Mimi! Ariko se noneho umwana wanjye yagiye he muri iki gitondo ko? Niba nawe uzi ku. Reka ndebe no mu cyumba cy'abashyitsi ko ariho yaraye. Kuko nta urimo. Ubu se yagiye kurara mu masengesho kandi? Ubu se mbigeze ne kuko mana yawe. Ariko se ubu se wari he ngo mubwire ko mbiye yabuze ko? Reka njye kubaza umukozi. Kidungu! Kidungu! Kidungu wanjye ko ntazi gwino gwino hano vuba. Ndabitabye mabuja. Kidungu, ubwo uruzuye? Yewe cyane naniruze ntara na sendere biza kumeneka rwose bishiramo hasigaramo igice. Bamubyurwenya se nyina umbwire. Ntacyo mumbaze rwose mabuja, ndababwira mbabwire na kari murore. Umva mbese uko cyabaye. Ariko se ko mwarakaye mabuja kandi nzi ko rwose kurakara bitababera. Kidungu, ndagira ngo nsubize kandi ntumbeshye. Urabyumva? Do, ndarahe rwose ndababwiza ukuri kwambaye ubusa. Mimi aheruka hano ryari? Mimi se? Ugira ngo se ntimuherukire mwe mabuja? Ndakubaza umunsi ntabwo ikindi mubajije. Yewe, reka numvera. Uyu munsi ndumva ari uwa gatatu atagera aha ngaha. Ye? Ngo iminsi itatu? Iminsi itatu rwose. Ye? Ariko ntimuhangayike rwose. Kuko hari nubwo agenda akamara iminsi itanu cyangwa itandatu. Akongera akagaruka. Eh? Ngo Mimi amara iminsi itandatu atarataha. Ariko noneho iri n'ishyano mbonye mwa babyeyi. Uwe Mimi ntabwo muzi rwose. Ye? Ubwo se kutunga utarasanga we na Robin rwahanye inkoyoyo. Ariko Kidungu wasaze cyangwa. Ndakubeshye se ngo ndye bombo. Mva mbaye. Nukuri da. Icyakora n'umwana mwiza. Kuko agura isigara tukarisangira nge nawe. Kidungu, vi imbere ho shigenda wa gicucu. Hasoni uravuga ku bigirwa mwiza gutya. Reka niyumvire radio. Imizi cyangira shede y'ibyo mu matangazo kandi. Itangazo ryo kubika. Ibitaro bikuru by'akarere birabika umurambo w'umwana w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 14. Akaba yaragejejwe mu bitaro nta byangombwa afite, yambaye ishati y'ubururu n'ipantaro y'umukara, akaba afite inkovu ku gahanga. Uwaba yumva ari uwe cyangwa muzi, yakwihutira kumenyesha umuryango ukaza gufata umurambo uri mu buruhukiro bw'ibitaro. Icyateye urwo rupfu ba nyirawe bazakimenyeshwa. Nyagasani mana we, ko numva uwo mwana ameze nka mimi wanjye ko? Nyagasani undengere, undengere pe! Uye kunzanya aha hantu namahoro. Minyo, kukuzana hano ko hari ikintu kidasanzwe ngiye kukubwira. Ngo ikintu kidasanzwe? Yego. Minyo, karama. Hari ibanga naguhisha ariko iki nicyo giye ngo urimenye utazatungurwa. Nguteze amatwi. Minyo, karama. Mbere na mbere ngusabye imbabazi. Ako se none ibi ni ibiki uri kunkenerana na? Minyo, karama. Ibi turi mu munsi si imikino. Ahubwo nje kukubwira ibanga ngiye na Mutesi twaguhisha. Ngaho mbwira. Minyo, karama. Ndabizi ko ibyo ngiye kukubwira biri bugutungure. Ariko niko kuri kandi nta nyungu mfite mu gusebya papa wawe. Ngo papa. Papa we nyine. Minyo, iso sinatinya kuvuga ko ari umugome. Eh.
Nana, rekeraho rwose. Uzi ko ari kuvuga ari data wambyaye akandira nkabageze aha. Ntabwo mbeshye rwose menyo. None se wambwira gute ko umugabo uyoboshye kuri ikindi ufite umugore mwiza nka mama wawe. Ukuntu yatinyuka kuryamana n'umwana w'umukobwa ungana n'uwo. Ngo iki? Niko bimeze minyo. Papa wane watenda mutese. Ngongo ibishoboka. Nana, papa ntabwo yabikora. Ndabizi ntabwo yabikora ngiye. Uko niko kuri minyo. Nana, papa ndamuzi neza ntabwo yabikora. Ndabyumva ko kwizera ibyo nkubwiye bitoroshye. Ariko niba wibuka cyagiye udusanga mu bwiherero mutese avuye kwa muganga. Yaravuye kwipimisha asanga yarasamye. Ndetse wa muntu twitaga momo uwo yari papa wawe. Twahinaga izina rye murinda kugira ngo utabimenye. Ntabwo byashobokana na cyetse mbonye ikimenyetso. Do, uru ni urwandiko mutesi yansigira rwo kugusaba imbabazi. Akira. Sana ndebe. Minyo, ndagusaba imbabazi. Nakubereye inshuti mbi ndaguhemukira. Minyo, sukubyara murinda, niwe wanteye inda, ubu ndatwite, ntabwo mbyumva. Nana, akira urupapuro rwawe birahagije. Minyo, ihangane, ariko papa wawe agomba guhanirwa ibyo yakoze. Nana, nana, mfata nanjye kuzugera, nana. Minyo, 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 uri kunyumva, ni munabare we hano umuntu arapfanye, munabare. Muvuyeyo se kari? Tuvuyeyo. Uwo mugome bamufashe. Mutesi yatanze ibimenyetso byose vuba ngo barabamucakiye ubundi akaniguru mukwiye. Keretse bamwishe. Naho ubundi kumufunga ndumva nge bidahagije. Oya nanone mukama. Guhana umuntu si ukumwica kuko ntabwo yaba yumvise ikosa yakoze. Ariko sinyuzaro turiya mugabo afashwe. Wamukikiriza. Umva byihurire. Ariko nuko kwihanira bidakemewe. Naho ubundi uwo mugabo namushaka ubundi nkamaza nkamurwigiriza nkamurwihura umva mbona kumufunga banje sukajwigiriza inda y'umukobwa yaje kwiyandarika tatyo urarira surira ibiki mbona wagiyeho ngaho koko warekeyeho ngaho kubwira umwana nabi n'ubundi byose ni wowe nyirabo yazana kari ukomeza gukigikira mutese mu mafuti maze nawe akikora ibyo ashaka ariko se niba yarakoshije kumubwira nabi urumva biri buhindura ikimukamba buretse shamute Isiraje konde koko. Kuse mama. Kumvishe. Mbabariye kwicara. Mbabariye nkwabariye. Hashica cyakaho ngaho. Ari kuri umukamana gakamara kari rwose. Utamya ni inkoro rimerera nabi. Ubonye ngo umuntu atanga utwara atunze twose ngo ararira umwana. Naho ndiyigize icyo. None se kibyaye kibozo kirigata. Ubwo ni ikigoje ariko ni cyacu nyine. Ariko ubundi mute. Kara. Bakuteye ndure ya hemko. Mama yaranshutse. Kuravuga nta nisoni. Nagushutse se akurusha ubwenge. Ariko wa mugani muto. Karame. Niba ukoresha agakingirizo basi. Singiye ibyo byose se. Ariko se nyabishwe wanjye ngo yakwibuka kwikingira. Ewe. Bahungu mwe. Ubu tugiye kuba ikiro ry'umugani ku musozi. Ewe. Icyo cyakeshe. Mbeswa nyakutere nabiri. Mbeswa nyakutere nabiri. Ngaho sigarana n'icyo cyumbo cyawe. Kabiga se kwa nkakeza kuko. Ubwo koko turabganya giye manza ganya. Ihangane mone. Ihangane twese twamukunda ga ariko nta kundi mara ya mukunze kugira. Urupfu rwa mimi ninge nyirabayazana rwose kuba naramubaye hafi ngo muganirize menye n'ibibazo afite n'ikosa ryanjye n'ikosa wararikoze ariko nyine ntabwo ni hahandi wagiye ntabwo agaruka mimi niba unyumva mwana wanjye mubarire ngusabye imbabazi mwana wanjye ahubwo mbona bihangane ni ukuri ihangane tujye hariya hakurya ndabona abakozi bari bubaje wenda bamenye wihishe inyuma y'urupfu rwawe
muri mwe ninde utwa Robin? Ni njewe urifuza iki? Nitwa Peter nkaba ndu umukozi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Dore ngiye ni karita y'akazi. Hanyuma wowe Robin ukurikiranyweho kugira uruhare mu rupfu rwa Mimi. Njewe nako hanyuma kugize ubwoba. Afande afande kose mumbabare byari impanuka bishoboka nibishoboka rwose naho nabyemeye kose shiri nako mabuja nanze ko uzamenya ko wowe n'umukobwa wawe Mimi kumwembi n'abatenda nuko mitamo kujyana Mimi mu cyaro ngo ayikuremo birangira hasize ubuzima ariko rwose ndasaba imbabazi mumbabare Ayiwe ni munabare dore Monica yikubise hasara yabiranye bitumujyane kwa muganga. Robin injira mu modoka ubundi ubutabera buzakora akazi ka. Murangane. Ariko se muri, kutavuga wowe byakugendekiye bite? Ubwo se sinde mu modoka ari bigarutse wasanga abagore bamugizana ngo tubanze tumuceke karabaho kumba rasohotse mu minyoni se kandi papa nyuma ya Robin ni wowe utahiwe ngo ujye kwishyura ibyo wakoze fande ndakumva uyu ni data ariko nanone ni umugizi wa nabi mu mujyane n'abakurikiranwe ibyo yakoreye Mutesi uyu ni umukozi wa RIB aje kugutwara ngo ukurikiranwe ibyo wakoreye Mutesi ya papa Ese burya muri? Wateye wabandi wototeri wawe? Muri iki gice cya kabiri cy'umukino uratera urw'abandi wototeri urwawe wanditswe na Iragene Ernest mwumvisemo murinda mwakinwe na Nitegeka Graciane Mutesi mwakinwe na Maria Olive Minyoni mwakinwe na Mukeshimana Janete Mimi mwakinwe na Ishimwe Mugisha Divine Shami mwakinwe na Irakoze Mahoro Minyoni Monica mwakinwe na Nyirarukundo Beatrice Robin mwakinwe na Twagira Yeze Variste Mukamana mwakinwe na Maria Cecile Karisa mwakinwe na Tuyishime Jadofis Media mwakinwe na Gasibire Antoinette Nana mwakinwe na Shimwe Mediatrice Nyirantaho mwakinwe na Muriza Boro Marie Antoinette Kidunguru mwakinwe na Sibomane Emmanuel umugenza cyamwakinwe na Ndabananerwe Majandora Kruwa naho wabakinye Tito ni Mukeshimana Musa umutoza wabakinye akaba ari nawe afasha amajwi akanayatunganya ni Mugira Neza Samuel ni Mugira ijoro ryiza Thank you.